Reka tubasuhuze mwebwe mudahema kubana natwe kubwije no kubukira amahoro ya Kristo nawe kuri mwe kandi umucyo w'iteka urabagiraniye kuri mwe. Nk'uko bisanzwe iyi ni ya televiziyo channel yitwa Niso TV Church. Tubahaye ikaze mwebwe rero kugira ngo muze tubashe gufatikanya kumva umugaragu w'Imana uri imbere yacu kuri kamera, ariko tutavuze byinshi. Reka tumwakire atangira twibwira, namara kutwibwira turakomeza n'izindi gahunda. Ndabashuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amahoro y'Imana nabane namwe cyane, kandi ukuboko kwiza kw'Imana kube kuri mwe. Amazina yanjye nitwa Revera Pastor Jean Pierre Nshimiyimana, kandi umugabo ushima Imana cyane. Imana y'amahoro ishimwe kandi Imana ihimbazwe. Tunejejwe n'Imana iki gitondo, tunejejwe n'Imana uyu mwanya kuganira ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni iki? Mbese ijambo ry'Imana rifite inyungu ki ku mukristo? Mbese ijambo ry'Imana rifite umumaro ki ku muntu uryizera? Iyo usomye mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana mu gice cya mbere, hari ijambo rivuga ngo mbere na mbere hariho jambo. Jambo yahoranye n'Imana kandi yari Imana. Mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Bivuge ngo ibintu byose biremwa n'ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rirarema, kandi ijambo ry'Imana ribeshaho. Ijambo ry'Imana n'ubuzima. Ari nayo mpamvu twicaye hano imbere y'abantu bose mu buryo bwo kubwiriza cyangwa se bwo kumenyekanisha imbaraga ziva muri iri jambo. Imana ishimwe cyane. Rero aha ndagira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'Abacamanza ibice 13. Turahera ku murongo waho wa mbere, turebe impinduka ziva mu ijambo ry'Imana, uburyo umuntu ashobora kugira impinduka zivuye mu ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rigira impinduka ku buzima bw'umuntu. Ijambo ry'Imana rigira impinduka ku buzima ubwo ari bwo bwose umuntu yaba afite. Birashoboka ko wavuka umugaye, birashoboka ko wavuka uri impumyi, birashoboka ko wavukana ubumuga bwo kutagenda, ariko ijambo ry'Imana rijya rikuraho ibi bintu byose, rijya rihindura aya mateka. Ijambo ry'Imana rihindura amateka y'aho umuntu yavukiye n'ubuzima yavukiyemo. Rero insanganyamatsiko cyangwa se intego y'iri jambo iravuga ngo mbese ni izihe nyungu ziva ku Mana ziza ku mukristo? Ni izihe nyungu ziva ku Mana ziza ku mukristo? Inyungu rero tugiye kuzibona. Hari ukuntu Imana ijya inezererwa umuntu igakuraho icyo yavutse ari cyo, kuko yamunezerewe. Ari nayo mpamvu mbwira abantu bose ngo baharanire kunezeza Imana mu buzima bwabo bwa buri munsi. Ushobora kuvukira mu muryango ukennye, ariko wanezeza Imana ugasaza uri umukire. Ushobora kuvuka uri ikirema cyangwa se ufite ubumuga runaka, ariko wanezeza Imana ukazasaza nta bumuga ufite. Ushobora kuvuka ukaba utaragize amahirwe yo kwiga bitewe n'umuryango wavukiyemo, ariko wanezeza Imana ukazasaza ufite ubuzima burusa bw'umuntu wize. Imana itugire neza. Reka rero twihuse turebe ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'Abacamanza ibice 13. Turahera ku murongo waho wa mbere. Titire y'ijambo iravuze ngo marayika w'Imana abonekera ababyeyi ba Samusoni. Uyu Samusoni ntarabaho. Ubu marayika w'Imana ariho avugana n'ababyeyi ba Samusoni. Samusoni we ntarabaho, ahubwo aje kurema ikintu kigomba kuzabaho. Imana ishimwe cyane. Mbese aje gutangaza amakuru ku wari ingumba ko agiye kuba mama w'abana. Haleluya. Hari amakuru ngira ngo nkubwire ngo Imana iri buze kuyatangaza ku buzima bwawe. Wowe uri munyumva aho uri hose, hari andi makuru Imana igiye gutangaza ku buzima bwawe. Hari ibyo tubona tukabona si ubuzima bwacu, si imibereho yacu, tukabona si ibyacu tukabiharira abandi. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo wowe urimo kunyumva aho uri ku isi hose, umugabane wose waba uriho, igihugu cyose waba urimo,
ndagira ngo nkubwire ko hari andi makuru Imana ije gutangaza ku buzima bwawe. Birashoboka ko hari amakuru runaka Imana yaba igiye gutangaza wowe utaruzi, cyangwa se wari wararetse, wari waravuyeho wumvaga bidashoboka, ariko Imana ikabaje kugutangariza ayo makuru ko byemera. Hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo muri Yesu biremera. Hari aho bitemera ariko wagera muri Yesu bikemera. Hari ahantu abantu benshi bagiye baca biranga, ariko bageze muri Yesu biremera. Imana ishimwe cyane. Murongo wa mbere uravuze ngo maze Abisirayeli bongera gukora ibyangwa n'Uwiteka. Uwiteka abahana mu maboko y'Abafilisitiya imyaka 40. Nuko hari umugabo w'Isora wo mu muryango w'Abadani witwa Manowa, umugore we yari ingumba itigeze kubyara. Marayika w'Uwiteka yiyereka uwo mugore aramubwira ati, dore uri ingumba, ntiwigeze ubyara, ariko uzasama inda ubyare umwana w'umuhungu. Nuko ndakwinginze wirinde kunywa vino cyangwa igisindisha, kandi ntukarye ikintu cyose gihumanya. Nuko uzasama inda ukabyara umuhungu, kandi ntihazagire umwogosha, kuko uwo mwana azaba umunaziri uhereye akiva mu nda ya nyina, kandi niwe uzatangira gukiza Abisiraheli amaboko y'Abafilisitiya. Imana ishimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Ni amakuru mashya marayika w'Imana azaniye Mukamanowa na Manowa. Imana ishimwe. Nawe aho uri, marayika w'Imana akuzanira amakuru mashya. Imana ishimwe. Aho wicaye mu kazi ukora, mu buzima urimo bwa buri munsi, ndagutangariza ko hari marayika w'Imana ujya utangaza amakuru mashya. Umuntu ashobora kukuzanira amakuru y'igihuha, akakuzanira amakuru y'ibintu bitazaba, akakuzanira amakuru y'incamugongo, akakuzanira amakuru akongerera amarira, akakuzanira amakuru agutwara muri koma, ariko ijuru rijya ritanga amakuru ahumuriza. Imana ishimwe cyane. Amen. Wumvisha amakuru menshi rero, ndagira ngo nkubwire ko hari andi makuru ugiye kumva mu matwi yawe, kandi ayo makuru nayo kwagura imbago zawe. Ayo makuru nayo umugisha. Bibiliya ivuze ngo iki? Bibiliya iratubwiye ngo hari igihe cyabayeho Abisiraheli bagomera Imana. Imana ibahana mu maboko y'ababisha babo aribo Bafilisitiya. Ariko n'igihe kiragera baca bugufi, barasenga, bamenya icyaha bakoze, bamenya n'icyo bari kuzira. Hari igihe umuntu aba mu buzima bwa gikristo, ariko yagoma Imana ikamutangaho, ikamutanga mu maboko y'Abafilisitiya, cyangwa se ikamutanga mu maboko y'ikindi kintu runaka, ariko yamenya ko yagomye, yaca bugufi, Imana ikamugarukira. Ni Imana y'imbabazi. Iyo ngezaho mbwira abantu ko ari Imana y'imbabazi, kandi ntigira inzika. Uwibabariye iramubabarira, ntabwo igira ibuka. Imana iyo ibabariye umuntu iramubabarira, ntabwo yongera kumubonaho ikosa. Iyo umurebye ntimubonaho rya kosa ryahashize. Imana itugire neza. Amen. Bamaze guca bugufi, bamaze kumva icyaha bakoze, bamaze kumva ko bagomye, bemerera Imana baca bugufi. Hanyuma Imana yitegereza mu Bisiraheli bose. Imaze kwitegereza mu Bisiraheli bose, irareba iravuga ngo ariko nuwuhe muryango shobora kunyuramo nkacishamo ubutabazi, nkatabara ubwoko bwanjye bw'Abisiraheli? Ese nuwuhe muryango utarigeze uncumuraho mu gihe narebye Abisiraheli nkabona gusubiramo, nkabona basubiye inyuma? Imana yitegereje muri uwo muryango, isangana umuryango wa Manowa utarigeze ugoma, utarigeze usubira inyuma, ariko ihitegereje isanga ni ingumba, ntabwo bazabyara. Haleluya. Imana iravuga ngo icyo ntikinkanze. Iyo ngeze aho ngaho ndavuga ngo hari ibintu bitaba inzitizi Imana ije gukora. Imana ije. Amina. Hari ikintu kitajya kiba inzitizi iyo Imana ije gukora, iyo Imana ije ku buzima bw'umuntu.
marayika w'Uwiteka ushinzwe gutangaza amakuru meza ku bakristo aramanuka. Uyu marayika yitwa Gaburiyeli, niwe ushinzwe gutanga amakuru meza ubundi. Niwe wamanutse kwa Zekariya ariho atamba ibitambo, aramubwira ngo gusenga kwawe kwarumviswe. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka, aramubwira ngo gusenga kwawe kwarumviswe, ngo ibyo wasabye Uwiteka yarabyumvishe. Ubu umugore wawe Elizabeti agiye kuzasama inda y'umwana w'umuhungu, kandi uzamwite Yohana. Kandi uyu marayika ni nawe wamanutse kwa Mariya, aramubwira ngo urahiriwe mu bakobwa bose bari muri uyu mudugudu, kuko ari we ugiye kuzasama inda y'umwami Imana, ukazabyara umwana akamwita Yesu, ngo azita Emmanuel, kuko azaba ari igitangaza. Uyu marayika rero niwe wamanutse kwa Manowa. Ndagira ngo mvuge ngo nawe marayika, uyu marayika ushinzwe gutanga amakuru meza, uyu marayika uzana amateka ahindutse, uyu marayika uzana izina rishya, uyu marayika aze ku buzima bwawe. Imana imugutumeho, haba ari ku manywa haba ari nijoro, akugereho. Haleluya. Uyu marayika akugereho, atangaze amakuru mashya, atangaze amateka ahindutse. Hari ibyo abantu bari bakuziho, ariko uyu marayika namanuka ku buzima bwawe, amateka arahinduka, ibyo bari bakuziho birahinduka. Iyo amanutse abari bakuzi mu bukode babona uri muzamura amazu, iyo amanutse abari bakuzi mu bushomeri babona uri mu kazi, waguye business urimo gutanga akazi ahubwo abantu bagukorera. Iyo amanutse uyu marayika, ahari ubugumba haboneka abana. Iyo uyu marayika yamanutse, amateka y'ubuzima bw'umuntu burahinduka. Ariko nkwibutse ko ubuzima buhinduka ari ubuzima bw'umukristo, ari ubuzima buriho isezerano ry'Imana. Imana ishimwe cyane. Yaramanutse rero kwa Manowa kuri uyu mugabo wavukaga i Sora, umuryango w'Abadani, agera ku mugore we Mukamanowa, aramubwira ngo ubu ngubu noneho birahindutse. Ijuru rizi ko wari ingumba, ijuru rirabizi. Iyo ngeze aha ngaha ndavuga ngo nta buzima na bumwe tubamo ijuru ritazi. Burya ngo inama umuntu yigira mu mutima niwe nyirazo, ariko Uwiteka akayobora intambwe z'ibirenge bye. Bivuge ngo Imana iratuzi cyane kuruta uko twiyizi. Marayika abanza kumubwira ko ijuru ryari rizi ko ari ingumba, atigeze abyara, atari no kuzabyara, ariko kubera ikintu Imana ishaka gukora mu Bisiraheli, abaye inzira. Hanyuma rero kuko abaye inzira, Imana ikaba igiye kuhanyura kugira ngo ibashe gutabara abantu baciye bugufi, abantu bamenye igicumuro cyabo bakagarukira Imana. Abanza kumuha amakuru y'uko azi neza ko yari ingumba, atari kuzabyara. Amaze kumuha ayo makuru aramubwira ngo ariko ubu ngubu noneho ugiye kuzasama inda y'umwana w'umuhungu. Uyu mwana w'umuhungu ugiye kuzavuka uzamwite Samusoni, kuko uyu mwana uhereye akiva mu nda yawe azaba umunaziri, kandi uyu mwana niwe Imana izakoresha kugira ngo igutsinde cyangwa igutsindishirize cyangwa se ikureho ubuzima bw'imbaraga z'Abafilisitiya ku Bisiraheli. Hari inshingano rero, hari ibyo yamuhaye agomba kwitondera, hari ibyo yamuhaye atagomba gukoresha mu gihe akimara gusama iyi nda. Yaramubwiye ngo ntazanywe vino, ntazarya ibintu byose bihumanye. Mbese hari ibyo yagiye abuzwa. Burya iyo tumaze kugibwaho n'isezerano ry'Imana, hari ibyo tuba tutemerewe, hari ibyo tubuzwa. Ntabwo tuba tukiri mu bantu rusange, ahubwo tuba twabaye nk'izina bwite. Hari ibyo tubuzwa, hari uko tugomba kugenda, hari ingendo zigomba guhinduka, hari imibereho igomba guhinduka, kuko isezerano ry'Imana ryamaze kuza ku buzima bwacu. Natangiye nkubwira ngo niba wumva ko ugomba kuba inzira, ugomba guharanira ko waba inzira y'agakiza ku bandi bantu, ni uko ugomba kugira umutima utunganye, ni uko ugomba kuba mu buzima Imana ishobora kureba ikishimira, ukagira umutima Imana ireba ikabona ko yahanyura ikahakorera ibitangaza, ikakurokoza abandi bantu benshi. Amaze kumubwira ko agiye kuzasama akabyara umwana w'umuhungu,
agira n'ibyo amubuza, agira n'ibyo amubwira kureka, agira n'ibyo amubwira kuvaho. Burya ndagira ngo iyo ngeze hano mbwira abantu bariho isezerano bavuganye n'Imana, bakumva ko Imana ivuze, ni Imana isezeranye igasohoza, akavuga ngo ubwo ariyo yabivuze izanabikora, akaguma kwitwara uko yishakiye. No, ushobora gutindana iryo sezerano, ushobora kurisazana, ndetse ushobora no gupfa ridasohoye kandi wararihawe kubera ko wakomeje kwitwara nabi, wakomeje kuba mu buzima Imana idashima. Rero iyo umaze kugerwaho n'isezerano, ikikuranga ni uko uguma gukiranuka. Iyo ngeze aha ngaha ntanga urugero ku mwana witwa Yosefu muri bene se, yahawe isezerano arakiranuka, ndetse n'aho bagerageje baramugurisha, bamugurisha Abishimayeli, Abishimayeli nabo bamugurisha Potifari, ariko uyu mwana aguma gukiranuka, aguma kuba umwizerwa imbere y'Imana kugeza isezerano ry'Imana risohoye. Aho uri hose rero mwene data, nshuti y'umusaraba, mukunzi w'Imana, nshuti y'Imana, ndakubwira ngo niba hari isezerano ry'Imana rikuriho, gerageza gutunga umutima utunganye, ukiranutse, hanyuma urebe isezerano ry'Imana ryo rizasohora. Nta cyabuza Imana gukora, nta kintu na kimwe cyaburizamo umugambi w'Imana. Icyo Imana ivuze no kugikora iragikora. Uriho isezerano rikomeye, niko ngira ngo nkubwire, ndagira nkubwire ko uriho isezerano rikomeye, uriho imbaraga zikomeye, uriho isezerano rizarokora abandi bantu, uriho isezerano rizakiza abandi bantu, uriho isezerano rizatabara abandi bantu, uriho isezerano rizamara abantu inzara bari bashonje, rikambika abantu bambaye ubusa bakambara, uriho isezerano rizubakira abantu amazu bakava mu bukode. Kugira ngo iryo sezerano rero risohore, ni uko utunga umutima utunganye, ubundi iby'Imana yavuganye nawe byose bizasohora. Habwa umugisha n'Imana isumba byose, kandi ukuboko kwiza kw'Imana kubane nawe aho uri hose. Ineza y'Imana ikomeho, amahoro y'Imana agume kuba mu ruhande rwawe. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Reka dusenge Imana rero kubwira ijambo ry'Imana. Utarasenga, hari umuntu ushobora kwifuza nimero yawe kugira ngo umufashe gusenga biciye mu gikari, yaguhamagara kuri nimero cyangwa yakwandikira kuri nimero. Nimero yacu ni 0786 220 410. Iyo niyo nimero yacu, wadushaka wese yatubonaho, tugafatanya no murimo w'Imana. Murakoze cyane. Reka dusenga Imana. Turagushimye Data wa twese mwiza, se umwami wacu Yesu Kristo, Imana idukunda, shyirwa hejuru y'ibindi bintu byose kuko uri Imana yo kubahwa ndetse no gupfukamirwa. Izina ryawe ni iryera kandi nawe urera, naho utuye nahera, kandi ugendana n'abera, uhimbazwe mwami Imana. Herekeza ijambo ryawe rero rigende ricengere mu mitima ya benshi, kandi rihindura amateka y'umuntu wese uri buze kuryumva amatwi ye. Wagura imbago zabo, kugirirwa neza n'isumba byose bibane n'umuntu wese uri buze gukurikirana rino jambo. Ngushimye ntashidikanya, kandi nizeye ko icyo dusenze cyose dusaba ukiduha mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Amen. Bye bye. Bye.